Yes, nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparaz TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari nanone ngo tujyane ndabemera cyane abataramu bacu murabizi ko mudahari nta nico twaba turi kumara hano kuri iyi televiziyo kukubera ko mwebwe ni mwe tuba twazaniye ibingibi aya makuru tuhirirwa tuyahiga mpaka tuyagezeho kugira ngo tuyabagezeho Imana ijye ibampera umugisha kuko muri abataramu kandi rwose mutugaragariza ko muba muri kumwe natwe gatanu kuri gatanu niko bimeze ndizera ko n'ubu ngubu mwahageze kandi mudufashe mujye musharinga cyane cyane aya makuru agere kure kugira ngo bijye biba byiza patikanye turi benshi kurutuko twakwihererana amakuru meza nk'aya ca kuri Rwanda Paparaz TV none ugasanga abandi baba bari mu buyobe bibaza bati tugomba kurebera hehe amakuru ni hano rero mwahageze reka duhikaze mwebwe mwaturutse imihanda myinshi itandukanye mukaba mugeze muri kino kibuga cy'amakuru ubwo mwahageze tubahaye ikaze mugerageze mukande kuri subscribe vuba na bwangu noneho ubundi murakane no kunzogera aho ngaho ku ruhande byanze bikunze muzajya mumba mukurikirana amakuru yacu guhera saa 11 za mu gitondo ugakomeza mpaka kurinda bwije hafi saa 4 saa 5 muba mukiri gucakazwa ku makuru niko bimeze tugiye kwiruka nanone dusubireho muri Kongo turebe hagati yo kutumvikana kw'abakoloneli b'abakoloneli ba FARDC nyuma yaho umwe bamubajije impamvu atabashije kuzana umurambo w'umusirikare wapfuye ndetse arasiwe aho ngaho ku mupaka wa Gisenyi kugeza ubu rero murabizi ko hari indi nkuru nabahaye mbabwira ko abasirikare ba FARDC ndetse banze kujyana uyu murambo nyuma yuko bari baje banazanye imbangukira gutabara bagahita bavuga ko byanze bikunze bamaze kugenzura bagasanga uyu musirikare atari uwabo rero nyuma nibwo abangaba abakoronede ba leta na koronei n'abandi basirikare bo muri Congo bakomeje kuhata uyu nguyu wari wahageze ibibazo byo yuko impamvu ki yasize uyu murambo atawuvanye nawe yireguza avuga ko yabonaga nta byangombwa na bitoya uyu musirikare yari afite ku buryo byashobokaga ko bagomba gukekeranya ko uyu musirikare yaba atari uwo muri Congo ibingibi rero nibyo byateye umwiryane no kutumvikana ariko nyuma baza kwemeza ko yari umusirikare wo muri Congo wahubwo ngo yari akiza muri aya niyo yari akiza muri bino bice by'igoma ngo atanahazi neza ariko se niyo yaba atahazi wakwibaza yayobagurika aza ku mupaka kandi akaza arasa icyo nacyo ni ikindi kibazo washobora kwibaza ntacyo reka tureke kwizimba mu magambo twifashishe bimwe mu binyamakuru icyo byari byanditse noneho turebe icyo byavuze kuri mu kwisubiraho kwa FARDC bavuga ko yari umusirikare wabo bagira ikinyamakuru kimwe kigira giti FARDC yemeye ko umusirikare LDF iruka kurasira mu cyico aho ngaho iribavuka ari uwabo ndetse igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo kera kabaye baje kwemera ko uyu musirikare warashwe n'ingabo z'u Rwanda zirutse kurasirwa mu karere ka Rubavu agapfa ari uwabo mbere kandi bari babihakanye bageze no ku murambo bahita bahakana bavuga ko uyu musirikare atari uwabo yarashwe mu masaa saba ni kenshi twabibabwiye z'ijoro ryo kuwa gatandatu ku itariki 19 tariki ugushingo 2022 nibwo umusirikare nibwo ingabo z'u Rwanda zarashe uyu musirikare bitahise byemezwa ko ari uwa Congo kuko mu by'ukuri yari yambaye imyenda yo muri Congo ariko nta kimuranga yari afite niyo mpamvu igisirikare cy'u Rwanda mu itangazo cyasohoye cyavuze ko yabanje kwinjira ku mupaka muto uhuza u Rwanda na LDC ruzwi nka Petit Barrière mbere yo gutangira kurasa ku minara ibiriho abasirikare burinzwe n'abasirikare bari ku burinzi mu rwego rwo kurinda ko
hazwa no kuraswa abandi bantu ingabo z'u Rwanda zari ku burinzi zahise zimurasa kuko nayo yari yinjiye ari kurasa mu itsinda imutsinda mu kagari ka Mugamba aho umurenge wa Gisenyi ubwo yaraswaga yari yambaye impuzangano ya gisirikare cyo muri Congo ni nayo mpamvu byemezwaga ko uyu musirikare ari uwo muri Congo FARDC gusa nta kimuranga na kimwe yari afite nta n'ikimuranga uyu musirikare wa FARDC yari afite washingiraho uhamya ko koko yari umusirikare wo muri Congo ku manywa yo ku cyumweru abakozi b'itsinda rishinzwe kugenzura kumbi iz'umupaka uko byubahirizwa bageze mu karere ka Rubavu bari kumwe nanone bari kumwe nabo mu ngabo zo muri Congo mu rwego rwo gusuzuma ibyabaye bafatanyije abari baje banaje ngo bitwaje imbangukiragutabara gucyura umurambo gusa bahite bageze bahise bawureba ndetse bagira n'amagambo amwe bo bonyine baganiriye maze bahitamo kutatwara uwo murambo bavuga ko umuntu wishwe atari umusirikare wabo bahita babyihorera uko nguko ku mugoroba wo ku wa gatandatu FARDC biciye muri leto na Colonel Ndike usanzwe ari umuvugizi w'ingabo za Congo uyu nawe yabije za Congo ziri muri Operation Sakor ya kabiri muri Kivu y'Amajyaruguru warashwe na LDF ari umusirikare wayo rwose yagize ati nyuma yo kugenzura neza mu by'ukuri twasanze uyu musirikare ari uwa FARDC yari yoherejwe vuba mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru umusirikare yayobye atabigambiriye na cyane ko yari atahazi kandi ari mu ijoro mbese mu by'ukuri ntabwo yamenye neza igice yari arimo biba ngombwa rero ko yambuka umupaka muri ubwo buryo kuri ubu umurambo w'uriya musirikare uyu musirikare wa FARDC aracyari mu buruhukiro nanone bw'ibitaro bya Gisenyi nyuma y'uko uruhande rwa Congo rwanze kumukutwara hari ibinyamakuru cyakora byabonye kopi y'ibaruwa ya Geno ya General Major Mpenzo Mbale Bruno ukuriye akarere ka 34 k'ingabo za Congo yandikiye Colonel Mbuga Robert ayo uyobora amusaba uburenganzira bwo kuza gutora umurambo w'uriya musirikare ukajyanwa mu gihugu cyabo muri Congo kugeza ubu haracyari agasigane hagati y'abantu basirikare bayobora ingabo za FARDC ndetse bamwe bavuga bati wagiye ugakurayo uwo murambo kandi mbere bari bawanze abandi nabo bakavuga ko badafite uburenganzira bwo kujya gukurayo uwo murambo batigeze babiherwa uburenganzira ndetse n'ababishinzwe ngayo nguko rero ayo ni amwe mu makuru nanone agenda azaturuka mu gihugu cy'abaturanyi muri Congo kugeza ubu ngubu niyo makuru akomeza kugenda asubirwaho kandi imirwano iracyakomeza hano muri Kimumba natwe turahari 5/5 ngo dukomeze tubagezeho aya makuru.